Yes, nguhaye ikaze we wahisemo gukurikira ibiganiro byacu kuri Zara Magazine TV. Guys, nizere yuko mumeze neza aho muherereye mu bice bitandukanye. Nimba uri mushya kuri ino channel yacu, kora subscribe kugira ngo amakuru agezweho mu mikino ndetse n'imyidagaduro ujye ubu wa mbere mu kuyamenya. Update yose agacaracara hose ku mbuga nkoranyambaga, exclusive interview n'ibindi byose uzajya ubisanga kuri ino channel yacu yitwa Zara Magazine TV. Jewe ndiremera gahitanga ibisanzwe, tuba turi kumwe n'ubundi mu biganiro byacu bitandukanye. Bruce Melody ni umwe mu bahanzi bakora cyane, mu bahanzi b'abanyarwanda nshobora kuba nzi bakora cyane. Uyu mugabo arimo yitwa Bruce Melody cyangwa se Itahi Watch Blues. Ntabwo ngiye kugaruka ku mateka ye kuko murabizi byinshi yagiye abigarukaho, ubuzima bubi yanyuzemo, gutakaza umubyeyi we akiri muto, kuva mu ishuri kubera ubuzima butari bwiza, akajya gushakisha gutangira umuziki bamuca intege, bamubwira yuko isura ye itazacuruza, abantu batazamukunda, ni byinshi yanyuzemo. Ariko uyu mugabo afite Imana, uyu mugabo afite Imana idasanzwe. Mwibutse yuko yatangiye ari umuraperi, nyuma aza gutangira aririmba. Agasaga ntajya nibagirwa kuri Bruce Melody ubwo yasohoraga indirimbo yitwa, yabanje gusohora indirimbo yitwa Tubivemo, nyuma asohora yitwa Telefone. Muri icyo gihe hari hagezweho umutipe witwa G Blues, yari umwe mu bahanzi bari kuri top muri icyo gihe. Ndibuka higeze kuba Gasaga hagati ye na G Blues, G Blues avuga yuko ngo umutipe ngo ari nkomero dari kumwiyitirira ngo kugira ngo nawe ngo amuzamukireho ibintu nk'ibyo. Ariko uyu munsi G Blues ari mu bisheke, Bruce Melody nawe ni igihe cye. Isomo igisaga inyibutsa ni uko muri ubu buzima nta gahora gahanze, nawe bitabera nyine, isi sisakaye nyine, ni ibintu nk'ibyo nyine. Uyu munsi ushobora kuba wumva yuko Bruce Melody ashaka kukuzamukiraho, ariko nyuma y'igihe runaka akaba ari we wifuza kumuzamukiraho, cyangwa se ukaba ntekereza ko nk'uyu munsi Bruce Melody ahaye featuring G Blues yaba amukoreye umuti udasanzwe. Muri ubu buzima rero ntuzirate, ntuziyemere, ntuzumve yuko uri igitangaza, ntuzasuzugura umuntu kuko nta umenya ikiminsi hatse. Buriya umenya uyu munsi ariko ejo ntabwo ushobora kuhamenya. Ushobora gusuzugura umuntu uyu munsi ariko ejo ukaba usabwa kumwubaha. So Bruce Melody yagiye akora hits zitandukanye, ni umwe mu bahanzi mu mwaka indirimbo asohora sinzi ingano yazo, ariko ni umwe mu bakunzwe, ni umwe mu bakozi muri uyu muziki dufite, ariko kandi afite n'impamvu yo gukora kuko yavuye kure. Bruce Melody rero byakunze kugarukwaho, Bruce Melody kubera icyo adapostinga umugore we. Bruce Melody ashobora kuba afite umugore mubi, niyo mpamvu atamupostinga. Bruce Melody ashobora kuba atari proud y'umugore we, niyo mpamvu atajya mupostinga, kandi agapostinga abandi bakobwa bagiye mu mavideo ye. N'ibiki Bruce Melody, iki bintu biravugwa. Ariko Bruce Melody ubwo atapostingaga umugore we, ariko ni kenshi cyane yakundaga kumugarukaho mu ruhame. Ndibuka ubwo yegukanaga Primus Guma Guma Superstar, ari kuri stage bamaze kumuha igihembo, afashe ijambo yashimiye abantu batandukanye bamufashije, arangije aravuga ati, hari n'undi muntu mutazi uburi inyuma y'ibi ngibi, bamwita Mama Brita, ni umuntu wa danje. N'ayo magambo make yabivuzemo, ariko wumva yuko ashimira umugore we cyangwa se amushimira uruhare agira ku muziki we. Bruce Melody yakoze indirimbo yitwa Katarina, iyi ndirimbo yayikoreye umugore we yitwa Katarina. Abenshi batekereje yuko yayikoreye Kate Bashabe n'ibiki, ariko
ni indirimbo yakoreye umugore we, ngira ngo no mu mashusho cyane cyane muri video lyrics yayo harimo amashusho ye n'umugore we, nubwo baba batagaragara neza ariko arimo. Bruce Melody rero agire gutya mu ijoro ryakeye ryo kuri uyu wa gatanu, a posting photo ari kumwe n'umugore we, ayiherekesha amagambo agira ati nimba sinibuka neza ariko icyo nibuka cyo nuko yavuze ngo nkugabiye ubusaza bwanje, mwana nko kumubwira ati ngo haye ubuzima bwanje bwose. Abantu koko baravuga. Umugore wa Bruce Melody bafitanye abana babiri b'abakobwa, imfura yabo yitwa Brita, bafitanye n'undi. Amateka yabo nta kinini cyane nyaziho, ariko dukenziho nuko uyu mugore wa Bruce Melody bakundanye mu 2009. Icyo gihe Bruce Melody yarataramenyekana, yarataratangira gukora imiziki cyane, kuko Bruce Melody yatangiye kumenyekana mu 2012. Bikavugwa yuko uyu mukobwa nyine icyo gihe cyose yakundanaga na Melody, ko ndetse rimwe na rimwe yanamusupportingaga mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nyuma baza kubana, babana badakoze ubukwe, na buryo birasakuza bigarukwaho. Nibuka yuko Bruce Melody yanabiririmbye muri ya ndirimbo ya yitwa Ngukira, avuga nyine ngo yakoze ngo nta gikwe yakoze n'iki byose. Ariko ni umugore we bafitanye amateka maremare, Bruce Melody we anavuga yuko umugore we ari we muntu wenyine umuzi. Avuga yuko Bruce Melody nimba yigize 100%, umugore we amuzi 90%. So urumva biba ari ibintu bikomeye cyane. Akanavuga yuko ibintu bikunze kugarukaho mu itangazamakuru bitandukanye, nta kintu bijya bihungabanya ku mubano we n'umugore we, kuko ibyinshi arabizi, umugore we arabizi. So umubano wa Bruce Melody n'umugore we urakomeye cyane. Andi makuru z'ara magazine dukurura nuko n'ubukwe bushobora kuba butari kure. Ubukwe bwa Bruce Melody bushobora kuba butari kure ni kimwe mu bintu byo kwitega bitabaye uyu mwaka wo warangiye. Nibyo kwitega mu mwaka utaha, cyangwa se wenda n'uyu nguyu, kuko igihe kiracyari. Bruce Melody ni umuntu ukunda gutegura ibintu bye mu ibanga, ni gakeya cyane. Ibintu bye ashyira hanze n'ubundi akenshi biba ari ibyo yifuza yuko bijya hanze. Uyu mugore rero wa Bruce Melody babanye mu bihe bikomeye, barabana, barakundana. Bruce Melody akunda no kubishimangira yuko bakundana cyane, ariko kandi nta kuntu baba badakundana cyane. Burya umuntu wagukunze nta kintu agukurikiyeho, nta kintu ufite kidasanzwe, nta n'icyo uriho koko bigendanye n'ubuzima Melody avuga ko yanyuzemo, nta n'ikintu yari afite, akagukunda akakunamba akakugumaho, burya aba ari umuntu ukwiye kubaha mu buzima bwawe bwose. Aba ari umuntu ukwiye kubaha, ukwiye gukunda, utakwiye gutenguha n'umunsi warimo, utagomba gutenguha. Biba ari ibintu bikomeye cyane. So Bruce Melody akaba yamaze rero kugaragaza isura ya mama Brita, umugore we Katerina. Abantu benshi bibazaga impamvu atamupostinga, nibaze yuko noneho amatsiko yashize. Mwamubonye umugore wa Bruce Melody yamushyize hanze, yaciye amazimwe, abavugaga ibintu biriya, nizere yuko amagambo ashize ivuga. Reka dutegereze n'igikwe. Gusa andi makuru mfite ni uko Bruce Melody ashobora gushyira hanze indirimbo yindi yakoreye umugore we ya kabiri, bidashobora no gutungurana, anagaragaye no mu mashusho yayo.
nanagaragara mu mashusho yayo bizagutungure kuko nabyo birashoboka ngayo nguko nibyo bya melody iyo iracyariza ra magazine tv kora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi isaha ku isaha mu biganiro byacu bitandukanye tubagezaho.